Nguwe neza ndabashuje mu izina rya Yesu. Nitwa Gatesi Vestine, ndi umubyeyi, ndubatse, mfite umutware n'abana, murushaho kumpamaza imyaka 15. Ndashima Imana yuko yambashishije gukora uyu murimo, yampamagariye wo kuba umugore mu rugo, kandi ikamfasha ikabana nanjye kugira ngo mbashe gusohoza inshingano yampaye. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rijyanye no kwifatanya n'abatizera, aho ijambo ry'Imana ritubwira tukifatanya n'abatizera. Nifuza ko Imana idufasha kugira ngo tubashe kuriganiraho neza, kandi yo ubwayo izidusobanurire icyo yashatse kuvugana natwe. Reka mbere yuko dutangira kuganira tubanze dushime Imana. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo, tugushimiye urukundo n'imbabazi byawe bidahwema kuba ku buzima bwacu. Tugushimiye yuko ari wowe waturemye ukadushyira hano ku isi. Tugushimiye yuko wadukunze urukundo rukomeye rutuma utanga Yesu kugira ngo adupfire, ducungurwe, tubaturwe ububata bw'ibyaha n'amategeko, dukizwe kubw'ubuntu bwawe. Nyemerera uzubane natwe muri iki kiganiro tugiye kuganira. Mwuka wawe wera abe muri twe, bwadusobanurire ibyo dukeneye gusobanurirwa, ku bw'izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, ibice bitandatu, umurongo wa 14. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo kwifatanya n'abatizera. Haranditse ngo ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite? Cyangwa umucyo n'umwijima byabana bite? Reka dusome umurongo wa 15. Haranditse ngo kandi Kristo ahuriye hehe na Beliyali? Cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Mbese urusengero rw'Imana rwahuzwa rute n'ibishushanyo bibajwe bisengwa? Ko turi urusengero rw'Imana ihoraho, nk'uko Imana yabivuze iti nzatura muri bo ngendere muri bo, nzaba Imana yabo nabo bazambera ubwoko bwanjye. N'ayo magambo y'Imana tubashije gusoma aho Pawulo yandikiye Abakorinto, abaganiriza ku bijyanye no kutifatanya n'abatizera. Aha ngaha twatangira tuvuga ngo abizera ni bantu ki? Abizera ni abemera ko Imana iriho, bakemera uwo yatumye ari we Kristo, hanyuma bakemera ko yapfuye akazuka kandi agapfa azize ibyaha byacu kugira ngo twebwe dukizwe, duhabwe agakiza kubw'ubuntu. Umuntu wese wizera ibyo, umuntu wese wizera ko Imana iriho, iri mu ijuru, akizera Kristo Imana yatumye mu isi, akizera ko Kristo hari umurimo yakoze wo gupfira abanyabyaha bagakizwa, akemera ko Yesu Kristo wapfuye yanazutse akaba yicaye iburyo bw'Imana, uwo nguwo ni umwizera. Twavuga ngo abantu batizera ni bantu ki? Abantu batizera ni abantu bose batemera ko Imana iriho, cyangwa batemera ko Kristo yaje mu isi agapfa, agahambwa, akazuka, akaba yibicaye iburyo bw'Imana uyu munsi. Biravuze ngo umuntu wese utemera ko Kristo ari umwana w'Imana, utemera ko Kristo yapfuye akazuka, utemera ko Kristo yicaye iburyo bw'Imana, ntabwo ari umwizera. Aha turasimbukira kuri iri jambo rivuga ngo ntitukifatanye n'abatizera. Ikintu bishatse kuvuga ni iki? Aha ngaha bishatse kuvuga ko umuntu wese utizera ko Imana iriho, umuntu wese utizera ko Yesu Kristo yapfuye akazuka, umuntu wese utizera ko yapfuye azize ibyaha byacu, uwo muntu ntabwo dukwiriye kubana nawe, ntidukwiriye kwifatanya nawe,
ntidukwiriye kubana mu buzima bumwe, kuko uko tubana bya buri munsi, uko dufatanya bya buri munsi, bijya bituma bamwe baba mu buzima bw'abandi, bigatuma umuntu wese abasha kuba mu buzima bw'undi, kubera ko babana bafatanya ibintu bitandukanye. Hano dufite topic ivuga ngo ese mbanye n'uwo tudahuje kwizera hari icyo byakwangiza mu mibanire yacu? Aha ngaha ndakomeza mvuga ngo niba ubana n'umuntu ubuzima bwawe bwa buri munsi, mukabana ku gatono ku kanini, kandi ubizi neza ko atizera Imana, kandi ubizi neza ko ubuzima bw'abatizera budakwiriye kuba mu buzima bwacu, ikintu bisobanura, birasobanura ngo ntidukwiriye kubana n'abatizera. Umuntu wese utizera Imana ntidukwiriye kubana nawe, niko Bibiliya itubwira, kubera ko ashobora kutwinfluensa, ashobora gutuma ubuzima bwacu bujya mu kaga, ashobora gutuma twemera cyangwa tukizera ibyo yemera, ashobora gutuma dukora cyangwa tukagendera mu byo nawe ashobora gukora. Niyo mpamvu bigoranye aha hantu kuba wabana n'umuntu utizera. Aha ngaha ntekereza ko abantu benshi bahita batangira gutekereza ibijyanye n'amadini, ukavuga ngo ese umuntu wo mu idini runaka yabana n'uwo mu idini runaka, ese uwo muri ra dini yabana n'undi wo mu idini runaka. Ntekereza ko abantu benshi iyo bavuze kutifatanya n'abatizera, abantu benshi bahita batekereza kutabana, kudashakana n'umuntu wo muri indi torero cyangwa muri indi dini. Mu by'ukuri niba hariho idini ritemera Kristo nk'umwana w'Imana, niba hariho idini ritemera ko yapfuye akazuka, niba hariho idini ritemera yuko uyu munsi wa none yicaye iburyo bw'Imana, umuntu ufite iyo myizerere, ni ukuri nakubwira ngo ntibikwiriye ko mubana, kuko mubanye atizera bishobora kukugirira ingaruka ndetse zikomeye. Kuko umuntu wese utemera ibyo, sintinya kuguhamiriza ko ari umwanzi w'Imana, ntabwo akunda Imana. Icyakora arutwa n'umwe utaba mu idini na rimwe, akarutwa n'umwe utarigeze amenya ikintu na kimwe, udafite icyo yizera. Uriya we munabanye, birashoboka cyane ko ashobora kumenya agasobanukirwa bityo akizera, ariko wa wundi uzi ko afite ahantu aba aturuka, hari imyizerere idakwiriye itajyanye n'ijambo ry'Imana, uwo muntu ntimukwiriye kubana mu buzima bwawe, kubera ko uwo muntu yagutera no kubura ubugingo buhoraho. Hanyuma ku bijyanye n'amatorero, amatorero yose yemera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana, akemera ko Imana iriho, abo bose ni abizera. Niba bizera Imana muri bo, ntekereza ko ntacyakubuza kubana nawe. Bo ibiba bisigaye biba ari imico, biba ari doctrine, biba ari discipline, biba ari imihango y'idini, ntekereza ko ariko biba bimeze. Ariko ari umuntu uzi neza ko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ukaba ubizi neza ko ari umuntu wubaha Imana, ukaba ubizi neza ko ari umuntu wemera ko Imana ibaho. Kandi kugira ngo umenye ko uwo muntu ari we wuwo umuntu wubaha Imana uramubona. Ubundi mu Kinyarwanda bakunda kuvuga ngo imfura na se birangana, cyangwa se ngo umwana imikorere ye n'imimerere ye uyibonera mu babyeyi. Bivuze ngo uko usa, uko umeze n'ibyo wahawe, niba waragize amahirwe yo kubana n'ababyeyi bawe, bituruka inkomoko n'ababyeyi bawe, icyo baguhaye n'icyo ufite. Umuntu rero wizera Imana kwiriho, umuntu wubaha Imana kwiriho, umuntu ubasha kwatura ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, umuntu wakiriye Kristo akaba mu buzima bwe, aramenyekana, ntabwo yihishira. Hari igihe urubyiruko kubera iby'imitima yabo ibirarikiye kenshi, hari igihe ashobora kwicara akavuga ngo wabwirwa n'iki se ko umuntu akijijwe, ngo hanyuma se ngo hari gakiza metere tugira, ni amatirima akunda gukoreshwa cyane. Ariko ndababwira ukuri, ndabahamiriza ukuri ko umuntu wubaha Imana, umuntu wizera Imana uramumenya, uramumenya yavuga, uramumenya yagenda,
uramumenya mu myitwarire ye, uramumenya mu mikorere ye, buri kintu cyose kiranga umuntu wubaha Imana cyangwa wamenya Imana, wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, n'ukuri bimuranga biba bihari. Kirya gihe Yesu yaramaze kuvugana n'abigishwa be ko agiye gufatwa agatangira gukora umurimo wamuzanye agakubitwa akashinyagurirwa ku bwacu, yavuganye na Petero. Petero aramubwira ngo ntabwo ngusiga, arangije aramubwira ngo ngiye no kugupfira nagupfira. Icyo gihe yari Petero yari afite ishyaka muri we ry'umubiri kuko nta mbaraga z'umwuka yari afite. Yesu aramubwira ngo inkoko itarabika uramaze kunyihakana gatatu. Icyo kintu kijya kubaho mbere y'uko Petero yihakana Yesu nk'umuntu wagendanye nawe, nubwo imbaraga z'umwuka wera zari zitaraza muri we, nk'umuntu wamenye Yesu akagendana nawe agakorana nawe, abantu baramurebaga bakamumenya ntacyo avuze. Abantu baramwumvaga uko avuga bakamumenya ko atavuga nk'abantu basanzwe. Ibikorwa bye byagaragaraga ko atari ibintu bisanzwe. Baramwitegereza. Umuntu hasi uciriritse cyane aramureba aravuga ngo nawe uri umwe muri bo. Petero arabihakana kuko nta mbaraga z'umwuka wera zo guhamya yari afite. Impamvu yamenyekanye si ikindi kidasanzwe, ahubwo imvugo ye, kwigengesera kwe, kwitwararika kwe, imibereho ye, ubuzima bwe bwose yari yarabanye na Yesu. Yesu ari muri we, agendana na Yesu, akorana na Yesu, kugera ubwo Yesu imitwe cyangwa se ubuzima bwe bwarundumukiye muri Petero. Petero yavuga ukumva imvugo ntabwo isanzwe, yareba indore ye ukabona ntisanzwe, ibikorwa bye ukabona ntibisanzwe. Natwe rero abantu bubaha Imana, Bibiliya iratubwira ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Nicyo Bibiliya ivuga, tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ntiwakwibaza ngo ni iki kintu gishobora gutuma amenya ko uyu muhungu akijijwe cyangwa adakijijwe. Ni ukuri ntabwo ushobora kuyoberwa umuntu ukijijwe, ntabwo wamuyoberwa. Imbuto ze zirabikwereka neza, ukamenya ko akijijwe. Uko ameze, uko avuga, uko agenda, bikwereka ko akijijwe. Nawe kandi ubwawe, umuntu ukubona hirya, umuntu ukwitegereza, arabimenya ko ukijijwe. Intege nke ntizijya zibura kubaho mu buzima bwacu bwa Gikristo, ugasanga twabaye abanyantege nke mu bintu bitandukanye, ariko kandi umuntu wamenye Imana aramenyekana. Na Petero yarazigize ubwo atabashije guhamya neza, ariko nyuma yo kuzigira agira umubabaro mwinshi, ararira, agahinda karamwica kuko yari yibutse icyo Kristo yamubwiye. Natwe mu ntege nke zacu bijya bitubaho, tukagira intege nkeya, ugasanga twakoze wenda ibishobora kugaragara nk'ibihakana Imana, ariko kandi iyo tubyibutse duca bugufi, tugasenga, tukinginga Imana ikatubabarira. Rero reka mbabwire ngo hari imbogamizi ikomeye, harimo ikibazo gikomeye, harimo kuba wabasha kubaho utubatse urugo neza kubera yuko umuntu mubana atizera. Reka ngaruke mbabwire ngo uwo muntu utizera ntabwo ari uwo mu idini runaka, nawe ukaba uri mu idini runaka, wenda ngo utekereze ngo niwe mudahuje kwizera. Ndagira ngo mbamenyeshe cyane ko umuntu muba mushobora kuba musengera mu idini rimwe, mwese mujya guteranira mu itorero rimwe, hakuwo umuntu akaba atizera. Ni naho hahandi usanga abantu bavuga ngo mbese ngo kongo rura rugo, ngo bari abantu bose ari abakristo, ngo bose ko ari abaririmbyi, ngo bose ko ari ababwiriza butumwa, ngo umwe ko ari umudiyakoni undi akaba umuririmbyi, ngo kubera icyo urugo rwabo rutameze neza, ngo bari abantu ngo bahora baryana ngo nk'abantu batamenye Imana. Mu by'ukuri umwe muri bo aba kenshi yarashakanye na mugenzi we atizera. Iyo babanye ntabwo byihishira, iyo bafatikanije ntibyihishira, bigaragarira abantu. Ntabwo umuntu utizera ari umuntu wo mu itorero runaka cyangwa mu idini runaka ngo wowe uri muri ririya. Oya, mushobora no kuba mubana mwese, muba mu itorero rimwe, muba mu idini rimwe, kandi uwo muntu atizera, ugasanga neza ubayeho urindushye mu rugo, ubayeho wararushye, agahinda karakwishe, intimba yarakwishe, abantu bakibaza ibintu byinshi cyane. Murabizi twebwe iyo tugiye kuvuga abantu bakijijwe, ntabwo tubarebera ku mbuto, ntabwo tubarebera ko bameze nk'uko Yesu yari ameze, ahubwo tubarebera mu mihango y'amadini yacu.
tukavuga tuti uyu muntu ubwa asara inshuro zingana gutya, uyu muntu ubwo yambaye ishapuri cyangwa se umudari, uyu muntu ubwo ateze igitambaro yambaye ijipo ndende, uyu muntu ubwo atajya yogosha imisatsi, uyu muntu mbese ugakonsidera umuntu bijyanye na doctrine cyangwa se bijyanye n'imihango n'amategeko by'idini abamo, akaba ariho umuboneramo umuntu w'umwizerwa cyangwa se umwizera. Ariko umwizera Bibiliya ivuga ni umuntu wemera ko Imana iriho, akemera ko Kristo yapfuye akazuka, ariko kandi si bibe kubyemera gusa, ahubwo akagendera muri byo. Iyo agendera muri byo, iyo agaragaza imbuto zabyo, kuko iyo ugendera muri byo imbuto zabyo zirigaragaza, bityo ubaho uri umuntu ugaragaza koko ko uri umwizera, wubaha Imana, ukera n'imbuto zigaragaza koko ko wubaha Imana. Rero ndagira ngo mbabwire ngo nimujya gukora shwa, nimujya gutoranya, nimujya kugira amahitamo ajyanye n'urushako, umugore cyangwa se umugabo, ndagira ngo nkwinginge, ntuzarebe ngo idini runaka, ngo urebe ikintu runaka. Icyakora idini cyangwa itorero ritemera Kristo, iryo ryo uzagendere kure yaryo. Ariko kandi nubona umuntu yizera, kwizera kurigaragaza. Umuntu wizera uramumenya, uramumenya. Dufite umuntu ujya utuganiriza kenshi akatubwira ngo ikintu kiri muri wowe kiragaragara. Akaduha urugero akavuga ngo iyo umugore atwite agisama ahita atangira guhinduka, ukabibona. Arahinduka imvugo, arahinduka imyifatire, arahinduka ingendo, arahinduka imyambarire, agahinduka rimwe na rimwe no mu maso ukabibona, agahinduka taye ye ukabibona, kubera ko hari ikintu cyinjiye muri we gishyashya. Umwana winjiye mu mugore iyo atangiye, iyo yinjiyemo ahita atangira guhindura ibintu byinshi, ndetse n'imirire irahinduka, ndetse n'ibyo kunywa birahinduka, rimwe na rimwe n'amasaha ye agasa naho ahindutse mu mikorere ye. Nuko nguko uko umuntu iyo yamaze kwakira Yesu mu mutima we no mu buzima bwe, arahinduka, ibintu byinshi birahinduka, ibikorwa birahinduka, imvugo zirahinduka, amagambo agahinduka, ibitekerezo bigahinduka, mwaganira ukabyumva ko ari umuntu udasanzwe, ndetse ukaba wakwibaza ngo kuki ameze gutya. Rero ntitukifatanye n'abatizera, kuko umuntu utizera ntabwo mwabana umunsi umwe, icyumweru bibiri ngo unanirwe kumumenya, ukwezi gushire utazi ko uyu muntu atizera, kuko ntabwo yihishira. Nawe imbuto imurimo iramera, imbuto imurimo iramera, ikagaragara, ikagaragaza imbuto zayo, ntabwo yayihisha, ntibishoboka. Nk'uko umugore utwite adashobora guhisha ko atwite, ni nako umuntu udafite Kristo muri we nawe ashobora kutasho, ntabwo yabasha kubihisha ko atamufite. Amagambo ye, ibikorwa bye, reaction ze, ibitekerezo bye, byose kenshi urabyumva, ubyumva aho biganisha, umwifato we mu gihe runaka havutse ikibazo runaka, urabibona ko atizera Imana, ndetse kenshi akunda gukoresha ubwenge bwe, no mu buzima bwe akunda kubaho yidefanda. Iyo yagerageje gushaka kwishushanya n'abazi Kristo, abaho mu buzima buhora bwidefanda iteka ryose, ntabwo abaho mu buzima butekanye butuje. Rero bavandimwe, nshuti zanjye, barumuna banjye, basaza banjye, babyeyi bo, mwese mubasha gutega amatwi iri jambo ry'Imana, nimureke tubeho mu buzima bushya buri muri Kristo Yesu. Bizatuma tubasha kumva impumuro y'abari muri Kristo Yesu, tuzamenyana cyane. Hari ahantu nasomye numva ndishimye, ijambo ry'Imana rivuga ngo intama zanjye ngo zumva ijwi ryanjye zikamenya, ngo kandi nanjye ndazimenya. Ngo iyo haje ngo igisambo cyangwa se ikigize umwungeri ngo zigira ubwoba, ijwi iyo ziyumvisha ijwi ry'uwo muntu ngo zigira ubwoba, ngo ndetse zikamuhunga. Mureke mbabwire, ni mureke tube ibyaremwe bishya, tube muri Kristo Yesu, twebwe ubwacu tuzamenyana. Ntabwo dushobora kubaho tutaziranye turi muri Kristo Yesu. Ikigeretse kuri ibyo, kuri iyi kese ijyanye no gushakana, ndagira ngo mbabwire yuko ni ikintu kiba ari icyo kwitonderwa, ntabwo ari ikintu cyo guhubuka. Bisaba gusenga, ukaba imbere y'Imana, ukayirambika uwo mushinga wawe imbere, kugira ngo abe ariyo iwusohoza. Kuko urushako ntabwo ari akantu gatoya cyane
ko gufata ngo ufate icyemezo wowe wenyine n'amarangamutima yawe bigusaba gusenga Imana ukayibwira yuko wagize amahirwe yo kuyimenya kuko kuyimenya ni ubuntu bwayo bugeretse ku bundi hanyuma ukayibwira uti mpuza n'undi muntu wakumenye mpuza n'undi muntu ukubaha ugasenga ugafokasinga ko ukeneye umuntu wubaha Imana ukeneye umuntu wizera Imana kugira ngo utazabana n'umuntu utizera mwafatanya bikakubera igishakwe cy'ubuzima bwose kikaba cyanakuviramo kurimbuka kuko iyo ubana n'umuntu utubaha Imana birakugora hari abo bisaba imbaraga zo kubaho barwana intambara z'urudaca bazagira amahirwe hamwe no kwera imbuto no kubabazwa bikomeye bakazahindukira abagabo babagakiza cyangwa abagore babagakiza kubwo imbuto zabo beze kuko birashoboka cyane ko umuntu ashobora kubana n'umuntu wenda mwese mwarabanye mutizera cyangwa se ugabana n'umuntu umutekerezaho ko ari umwizera ukazasanga ntabwo yubaha Imana ntiyizera Imana wenda ugafata igihe cyo kwegera Imana kuko ntabwo biba birangiye ntabwo twebwe tujya tugira iherezo ry'imibereho myiza twaba ari muri Kristo Yesu ahubwo iteka ryose nibigaragara nk'ibikomeye tujya tugira ibihe byo gusenga cyangwa tukabana n'Imana bigahinduka ibikatworohera rero ubaye ugize n'ibyago byo guhura n'uwo muntu nakugira inama yo kwegera Imana ukayinginga ugasenga ukera imbuto ugakora icyo ukwiriye gukora bihwanye n'urukundo ruri muri wowe hanyuma uwo muntu ashobora guhinduka hanyuma atanahindutse ugasaba Imana ikaguha umutima uhwanye n'iyo nzira wanyuzemo Imana yacu ni Imana yo kwizerwa ni Imana y'inyarukundo rero nago bikwiriye yuko tubana n'abatizera ntabwo bikwiriye yuko tubana nabo ngo twifatanye nabo kuko Bibiliya irabitubuza kandi abatizera Bibiliya ivuga twabavuze haruguru ni abantu rwose batemera ko Imana iriho ntibemere n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo niko njya mbisoma muri Bibiliya ariko umuntu wese wizera Imana kwiriho akizera n'uwo yatumye ni ukuri uwo nguwo yizera Imana kandi ni umugenzi ujya mu ijuru rero nababwira ngo mureke dukomeze tube imbere y'Imana dukomeze tuyizere mu masengesho dusenga mu bikorwa dukora mu buzima bwacu bwa Gikristo Imana izajya iduha kubana n'abantu bizera Imana bayubaha bayikunda kugira ngo tubane amahoro nongera kubabwira ngo abantu batizera Imana ntabwo baboneka mu matorero atandukanye cyangwa mu madini atandukanye ahubwo no mu idini rimwe abantu bashobora kubana ari babiri kandi umwe atizera bikamubera ikigeragezo gikomeye rero kugira ngo tubashe kuzabana no kuzubaka ingo nziza twese turabizera biradusaba gusenga biradusaba kuba maso biradusaba guha agaciro icyo gikorwa cyitwa umubano tukajya tukereka Imana buri munsi yubwayo ikazaduhitiramo abantu bakwiriye Imana ikomeze ibahe umugisha Imana ikomeze ibaganirize ikomeze ibiteho kandi muracyafite amahirwe menshi muracyafite igihe cyo kwegera Imana muracyafite igihe cyo kubwira Imana ikabahitiramo abo muzabana kugira ngo muzubake ingo nziza ingo zirimo amahoro ingo zirimo umunezero rufite ubwenge rufite ubuhanga buva ku Mana bya bindi bituma babasha kuyobora ibyo bahuye nabyo mu rugo intonganya amakimbirane ibyo batumvikanaho bakamenya kubiyobora umugabo akamenya uko abiyobora umugore akamenya uko abiyobora ibyo byose bigenda bivana nuko umuntu yubaha Imana akaba yagira urukundo ruri muri we rurenze rushobora gutuma yibaza ngo mbese ubu sinabangamiye mugenzi wanjye ndagira ngo nongere mbamenyeshe ikintu gikomeye cyane cyuba ku rugo ruzira amakimbirane ruzira ibibazo bikomeye ruzira imyiryane ahubwo rubasha kuyobora ibintu byose ni urugo ruri mu rukundo ni urugo rurimo umugore wakunze by'ukuri ni urugo rurimo umugabo wakunze by'ukuri ni urugo rwubaha Imana iyo umuntu yakunze iyo umuntu yakunzwe ibindi byose biragenda bikamerwa n'urwo rukundo bikagenda neza Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha mu izina rya Yesu.
Amen.